gira gute ugomba gushyiraho uruhare rwawe tugomba gusengera abana bacu nkuko mpara mbibabwira tugomba gusengera abana bacu ariko noneho tugira gute dusenga n'Imana kugira ngo duhereze imbaraga zo kugira ngo dushobore kuba twagira gute twarera bano bana abana tukabarera mu ntuze tukabarera mu mana tukabarera bazi gusenga bazi kubana n'Imana bumva ko Imana ariyo ariko ikintu cyonyine gikomeye mu buzima bwabo ariko tunabigisha nuko bagomba kubaho muri buno buzima turimo muri iki gihe kubera ko ahantu bari gukurira na ahantu habi cyane ahantu bari gukurira na ahantu habi cyane na ahantu hari ibintu byinshi byiteguye kubataka byiteguye kubabuza amahoro ndagusabye nk'inginze rero wa mu muturi kugana muri uyu mwanya wa papa turi kugana muri uyu mwanya giyeho umwana wawe umwanya akuganirize akubone kenshi gashoboka ibyo ngibyo bizamufasha kugira ngo azakure azave mu mugabo mwiza azave mu mugore mwiza mwirinde ibintu bishobora kuba byagira gute nk'umwana hari ikintu ushaka kuganira ku babyeyi muri uyu mwanya ugasanga akenshi uhora ubwira umwana wawe ngo ntacyo uzavamo uri ikigoryi wowe nta muntu urimo ubona mwibuke ayo magambo uri kumwaturiraho reka mbabwire ikintu ururimi rw'umubyeyi rurarema ariyo mpamvu bavuga ngo iyo umubyeyi akuvumye ugira ibibazo so rero itonde ku magambo ubwira umwana wawe niba uri kuganiriza umwana wawe menya amagambo ugomba kumubwira hari ababyeyi agira gutya umwana agakosa ndashima Imana yuko muri iki gihe ibintu byo gukubita abana byavuyeho ntago byavuyeho burundu kuko hariho abakibakubita batabyitayeho kuba bagira kuba babakubita hari bagashobora no kuba batwara abana babo cyangwa bakaba babagira ikindi kintu ugasanga nk'umubyeyi afashe umwana aramukubise hariho umuntu yajyaga abikora ariko buri gihe kubera ko twakundaga gushwana ubu ngubu yarabihagaritse ntabwo ajya abikora imbere yanjye ashobora kuba abikorera mu rugi we ariko ntabwo akibikorera imbere yanjye akagira gutya umwana agakora ikintu yamara gukora ikintu ebana agahanuka hari akamukubita urushyi umwana akikubita hasi nkavuga ati ariko se ngomba bare mu mbwire ese uri guhana cyangwa uri kwica hariho ababyeyi benshi muri kino gihe ababyeyi benshi muri iki gihe bafitanye ibibazo n'abana babo asita b'abahungu abana b'abahungu bagira inzika zikomeye cyane akavuga ngo papa njye ntago tuzigera twumvikana bitewe n'ukuntu yankubise yarankubitaga akankubita akanzirika murakaza neza murakaza neza muryango muhire murakaza neza Chantal Hakiza TV murakaza neza muri isanga amakuru yanyu muraho murakomeye nizere ko mumeze neza nanjye meze neza ni admin Chantal Hakiza mama w'abana batatu ndi Marie maze imyaka 14 nubatse ntuye muri Amerika muri leta ya Georgia Atlanta niho Imana iturindiye njye n'umuryango wanjye rero nizere ko mumeze neza mwese abari hano muri groupe hanyuma uyu munsi urabizi neza ko uyu munsi ni umunsi wo kwa umunsi wo kwa gatatu ni ugusengera abana bacu rero nagiraga ngo nze mbahereze imbaraga batangiye amasengesho Imana ibane namwe uyu munsi wirirwa imbere y'Imana uririra Imana urubyaro rwawe kubera ko urubyaro muri iki gihe rutirwa n'umwanzi Satani ariyo mpamvu muri porogaramu z'icyumweru nabishyizemo nubwo nk'iyo nakoze videwo yerekeye ibyo kurera abana cyangwa gusengera abana ntabwo byitabwaho cyane nk'uko ibyo kuwa gatandatu byitabwaho ariko ndagira mbabwire ngo byagombaga kwitabwaho cyane ndetse no kurusha n'ibindi byose kubera ko aba bana niko kazoza kesho niyo future y'ejo
ni mimke abangaba niwe bazavamo abangaba abaperezida niwe bazavamo abantu bakomeye cyane. So rero twagombaga kubagira gute, twagomba kubabungabunga mu by'ukuri. Hariho ukuntu kera ababyeyi bajyaga barera abana, ugasanga umugore niwe uri kurera abana gusa, umugabo ntago bimunezwe, yumva nta nicyo bimurebaho rwose. Wamubaza iby'abana ati ibaza madamu. Rero nasanze hariho n'abagabo b'iki gihe nabo bakibikora. Nari nzi ko byarangiye, nari nzi ko umugore n'umugabo bafatanya kurera abana babo, ariko nasanze n'ubu ngubu bihari, kubera ko hariho benshi bajya basanga mu biro, ugasanga umubaje informasiyo z'umwana, tukavuga ngo madamu ni wazi igihe umwana yavukiye. So ukabona umugabo ntago azi igihe umwana yavukiye, biteye agahinda, biteye agahinda kubyumva, kubibona. Ubundi normaloma umugore n'umugabo bagomba gufatanya kurera abana. Wa mugore we, wa mu papa we turi kugana muri uyu mwanya, umva ko ufite inshingano mu kugira ngo bari abana bazakure neza. Uriya mwana, umuntu wese uri hano muri groupe ari Marie, uyu mwana muri kurera, uyu mwana w'umukobwa, uyu mwana w'umuhungu akeneye igitsure cya papa, urabyumva, akaba akeneye n'ikintu urukundo rwa mama. Kubera ko ba mama dutanga urukundo, abapfa nabo bagatanga ntuze igitsure, kumva ko umwana agomba kumubwira wakosheje, ugomba gukosora ibi, ugomba kugira gute, kiriya kintu kirafasha cyane. Njye mbireba kenshi cyane iyo dufite umwana wacu, uwa mbere ni umuhungu, uwa kabiri ni umukobwa, uwa gatatu ni umuhungu. Ariko njya mbona how to balancing, nkabona umugabo wanjye yafashe inshingano ze nk'umugabo mu rugo mu kurera abana bacu, nanjye nafashe inshingano zanjye nk'umudamu mu rugo mu kurera abana bacu, ugasanga biraryoshye cyane. Abantu benshi batuzi iyo umuntu agiye gutanga urugero ku bantu bita ku bana, ku bantu bamenya uko abana bameze n'iki byose, hariho abenshi batanga urugero kuri twebwe, abenshi bakababwira ati Chantal sena Chantal na Fideli wabishinga, niko ye Chantal na Fideli umwe wabishinga ntago baje muri Amerika gushaka amafaranga, bo baje kwibyarira ubundi bakirira abana babo. Ariko ntibamenye yuko mu by'ukuri umwanya dushyira muri bano bana bitavuze yuko tudakora, turakora. Kandi nibaza ko amafaranga dukorera ahagije mu gihe adutunze n'umuryango wacu, nizera ko aricyo kintu tugomba kureba cyane. Noneho twarangiza tukareba iki, abana bacu, amasomo y'abana bacu. Niba uri umubyeyi w'umupapa, menya umwarimu w'umwana wawe. Niba uri umubyeyi w'umumama, menya umwarimu w'umwana wawe, umenye abana bawe, abantu bagendana nabo. Kubera ko aba bantu bagendana nabo bari abo hanze, bagira gutyo ugasanga barabizeye, nibo babaroha muri ibyo byose, nibo babinjiza muri ubwo butinganyi, nibo babinjiza muri ayo madroge. Mwabonye ko ntabana bamaze kujya mu madroge, mu butinganyi, urabyumva neza. Ariko mu gihe umwana wamuhaye umwanya, njyewe ndi kuguma mbihereza urugero kuri njyewe, kubera ko navuze ko ntago nzabigisha ibintu njye ntakora, ibyo ntakora rwose ntago nzigira mbibigisha mbe na gatoya. Nkatwe mu by'ukuri tugerageza uko dushoboye kose, tuzajya dukorera ibyo tugomba gukorera, ariko tuzi ko urubyaro rwacu ari cyo kintu cya mbere. Abana bacu nibakura nabi bakazinjira mu bintu kanaka, kubera ko tutabahaye umwanya, tuzi ko Imana izabitubaza. Rero ku buryo tugerageza kugira gute, kugira ngo tubahereze umwanya wo kubaganiriza, tumenye uko ku ishuri byagenze, tukagirana ibihe n'abarimu babo, tukagirana communication n'abana n'abarimu babo. So hariho ikintu narindi kubabwira kuntu dufite ntuze chati, umuhungu wacu mukuru afite telefone, ariko muri iyo chati iyo ari ku ishuri hakaba ikibazo cyangwa hakabaho ikintu akeneye, agenda muri chati ya groupe, araza muri groupe ndimo na papa we, akaza akavuga ati mama, papa, nkeneye iki ngiki, ndashaka ko tuza kukiganiraho, wenda nimva ku ishuri cyangwa bimeze gutya n'iki byose. Ugasanga turi gukominikana, ugasanga turi kugirana ibiganiro aho ngaho muri iyo chati,
nubwo ari njye mvuga amagambo menshi cyane nk'uko abagore nyine turavuga cyane kandi uwo nawe ni umuhungu hari igihe ducatinga ugasanga ni njyewe navuze amagambo menshi kurusha kubarusha bo kubera ko n'intuze ni afe ni umuhungu ari kuba umugabo nawe so abagabo bagira amagambo makeya cyane ariko muri ayo magambo makeya cyane abagabo bagira ugasanga umugabo wanjye agize ikintu gikomeye cyane ashize muri uyu mwana w'umuhungu uyu mwana w'umuhungu akura avuga ko azamera nka papa akura kuvuga ko aziga nk'uko papa yize azakora ibindi papa mbe ibintu bya papa we nibyo ashaka gukora arashaka kuzaba umugabo umeze nka papa we so ubwo urumva yuko papa we ni role model we mwiza cyane kubera akamuhereza umwanya umugabo wanjye agira igisuko shoye ko ariko kose abana bakajya ku ishuri mu gitondo bamubonye nimjoro bakajya kuryama bamubonye ubwo nicyo cyerekana umupapa mwiza n'umumama rero nawe abamama bo nibisanzwe kuretse ko numvishe ko hariho n'abamama basigaye bakora noneho ugasanga arakora avuye ku kazi kamwe yinjiye ku kandi avuye ku kazi kamwe yinjiye ku kandi asita muri iyi si ya Amerika ugasanga yibagiwe abana bibandira na se gusa wenyine ntabwo nari mbizi ko bibaho nari nzi ko burya abamama ari twebwe tugira igihe kinini cyane n'abana bacu ariko hariho n'iki n'abamama nabo bameze gutyo rero ugomba kumva yuko abana bawe mu gitondo bagomba kujya ku ishuri bakubonye nimugoroba bakakubona mukagirana ibihe byiza mukagira ibihe byo kuganira nabo muri cyagiye muganira nabo mu cyagiye abana bawe bagize inshuti yawe gira abana bawe inshuti yawe kubera ko n'ubutabagira inshuti yawe bazashaka izindi inshuti bari abantu bo hanze bazabigisha ibintu bibi rero egera umwana wawe muri iki gihe cyo gusengera umwana wawe umwigisha no gusenga ujye ugira usenga Imana iguhereza imbaraga zo kugira ngo ubonere umwanya umwana wawe ushobore kuba wamuganiriza umenye uko bimeze umenye ubuzima bwe ariyo mpamvu ndashimira mu rwego rwa gatatu yaje kwigisha ibintu bijyanye no kuboneza urubyaro ariyo mpamvu tugomba kugira kubyara abana bakiya dushobora kuba twarera umwana ushobora kuba wavuga ati ndashobora uyu mwana kumushyira kuri iri shuri ndashobora kumukorera ibi ngibi ariko ntitubyare ngo tuvuge ngo Imana ni izarera oya Imana ndagira mbabwire ngo twebwe hano ku isi iyo mwana yaraduhaye tugomba kurera uruno rubyaro ni twebwe tugomba kubabera ntuze role model wabo ni twebwe tugomba kubakorera ibi ngibi nese nubyara abana benshi uzaba uzidiviza gute uzabishobora kugira ngo wite kuri abo bana ni byiza yuko nyine n'ibintu byo kuboneza urubyaro tugomba kumwa tukabivugaho cyane byimbitse cyane ku buryo uri muntu uwo ari we wese azajya amenya uwo bidashobotse akajya kuri onapo ntacyo bitwaye kujya kuri onapo umaze kurangiza kubyara funga ntacyo bitwaye habe na gatoya urabyumva ndakwinginze wa mama turi kugana muri uyu mwanya ndakwinginze wa papa turi kugana muri uyu mwanya umva yuko aba bana baragukeneye reka kubyara uvuge ngo Imana nizarera Imana izarera ariko nawe ugomba kugira gute ugomba gushyiraho uruhare rwawe tugomba gusengera abana bacu nkuko mpara mbibabwira tugomba gusengera abana bacu ariko noneho tugira gute dusenga n'Imana kugira ngo iduhereze imbaraga zo kugira ngo dushobore kuba twagira gute twarera bano bana abana tukabarera mu ntuze tukabarera mu mana tukabarera bazi gusenga bazi kubana n'Imana bumva ko Imana ariyo ariko ikintu cyonyine gikomeye mu buzima bwabo ariko tunabigisha nuko bagomba kubaho muri buno buzima turimo muri iki gihe kubera ko ahantu bari gukurira n'ahantu habi cyane ahantu hari gukura ni ahantu habi cyane n'ahantu hari ibintu byinshi byiteguye kubataka byiteguye kubabuza amahoro ndagusabye nk'inginze rero wa mama turi kugana muri uyu mwanya wa papa turi kugana muri uyu mwanya giyeho umwana wawe umwanya akuganirize akubone kenshi gashoboka ibyo ngibyo bizamufasha kugira ngo azakure azave nk'umugabo mwiza azave nk'umugore mwiza mwirinde ibintu bishobora kuba byagira gute nk'umwana hari ikintu ushaka kuganira ku babyeyi muri uyu mwanya ugasanga akenshi uhora ubwira umwana wawe ngo ntacyo uzavamo wowe uri ikigoryi wowe nta muntu urimo wowe mbimke ayo magambo uri kumwaturaho reka mbabwire ikintu ururimi rw'umubyeyi rurarema
ariyo mpamvu bavuga ngo iyo umubyeyi akuvumye ugira ibibazo. So rero itonde ku magambo ubwira umwana wawe. Niba uri kuganiriza umwana wawe, menya amagambo ugomba kumubwira. Hari ababyeyi agira gutya umwana agakosa. Ndashima Imana yuko muri iki gihe ibintu byo gukubita abana byavuyeho, ntago byavuyeho burundu, kuko hariho abakibakubita batabyitayeho kuba bagira kuba babakubita hari bagashobora no kuba batwara abana babo cyangwa bakaba babagira ikindi kintu. Ugasanga nk'umubyeyi afashe umwana aramukubise, hariho umuntu yajyaga abikora, ariko buri gihe kubera ko twakundaga gushwana akagira gutyo umwana agakora ikintu, yamara gukora ikintu ebana agahanuka hari akamukubita urushyi, umwana akikubita hasi. Havuga ati ariko se ngomba bare mumbwire, ese uri guhana cyangwa uri kwica? Hariho ababyeyi benshi muri kino gihe, ababyeyi benshi muri iki gihe bafitanye ibibazo n'abana babo, sita b'abahungu, abana b'abahungu bagira inzika zikomeye cyane. Akavuga ngo papa njye ntago tuzigera twumvikana bitewe n'ukuntu yankubise. Yarankubitaga, akankubita akanzirika, akanshyira hanze akansukaho amazi. Iyo wumvishe gutyo wumva umubyeyi yarakoraga ibintu by'ubumanyamaswa, ntago yareraga ahubwo ni inyamaswa, yakoraga ibintu by'ubunyamaswa, kuko uwo mwana ntago yari kumugira kuzaba umugabo mwiza. Reka mbabwire ikintu, abantu barezwe gutyo niyo bageze mu rugo ntago bamenya ukuntu bagomba kugira gute kurera abana babo, kubera ko ababyeyi babo batigeze babigisha, ahubwo bumva yuko bagomba abana babo nk'uko papa wabo yabareraga, nk'uko mama wabo yabareraga. Rero jya witonda amagambo ubwira umwana wawe. Mu by'ukuri warakaye, wagize muri uko kurakara kwawe, ntabwo biguhereza uburenganzira bwo kubwira umwana wawe amagambo asa nk'aho uri kumuvuma. Oya, amagambo yawe ararema muri uwo mwana wawe. So rero itondere amagambo ubwira umwana wawe, amagambo uri uzi neza ko agomba kuza gukomeretsa umwana wawe, kuko aya magambo nuyamubwira arakomeretsa amarangamutima ye. Aya magambo yo kumubwira ngo uri igicucu, wowe ntacyo uzavamo, ese ubundi ubona uri umuntu, dore uko kireba, dore uko gihagaze, dore uko kigira gute, ibintu nk'ibyo ngibyo ni amagambo mabi. Umuntu uwo ari we wese yamenye Chantal Hakiza, ndakwinginze, niba uri umubyeyi wakoraga ibyo bintu bihagarike. Ni bibi cyane, biranabishye, binatenise seme, sibyo? Kubera ko uyu mwana uri kumurera kugira ngo azavemo umugabo mwiza, uyu mwana uri kumurera kugira ngo azavemo umugore mwiza, ni gute azavamo ibyo bintu uhora buri gihe umusubiza hasi? Ahubwo iga kumubwira amagambo meza, iga kubwira umwana wa amagambo meza, umubwire ati gerageza, nubwo yaba yatsinzwe mu ishuri, umubwire ati nta kibazo, ndahari kugira ngo ngufashe, gerageza bizagenda neza, uzavamo umuntu ukomeye, uzavamo umuganga uvura abantu, uzavamo mwemke umuhereza imbaraga. Ariko ntiwiriwe umusubiza hasi, reka kumusubiza hasi, kubera ko ibyo bintu uri kumwica amarangamutima ye. Nawe zakura yumva nyine ko ari ikigori, zakura yumva ko ntacyo amaze, kubera ko mama na papa babivuga. Ntago azakura yihereza agaciro azakura akiyambura, kubera ko bitewe n'iki? N'ayo magambo uhora umubwira. Rero nagira ngo ngane n'ababyeyi muri uyu mwanya, nizere ko information mbahaye hari icyo ziribuze kubamarira, hanyuma tugire icyo tubivugaho tuganire. Nashaka no kugana n'aba mama cyangwa abapapa bafite abana barengeje imyaka 20. Reka mbabwire ikintu, iki gihe ni igihe kirageze yuko uganiriza umwana wawe w'umuhungu w'umukobwa, kuko iki ni icyo gihe atangiye kugira gute gutangira kumva ko akigize igihe cyo gushaka, agiye gutangira gukundana. Hari ababyeyi babuze amahoro abana babo, ubushize twabivuzeho, ariko ndashaka ko uyu munsi nabwo twongera tukaza kubivugaho. Ugasanga umwana arakunze, afite imyaka 25, afite imyaka 27, 30, arakunze, akundanye n'umuhungu cyangwa akundanye n'umukobwa, aramukuzaniye amukwereka nk'umubyeyi, warangiza ukamushushubikanya.
kavuga to ngo ntago mushaka wo kwa kanaka ntago mushaka oya iki ni cyagihe kigeze yuko utangira kujyuganiza umwana wawe ukamubwira ati dore uratangiye gukura ejo bundi uzaba utangiye gutereta umva ibyo ugomba kugenderaho ibi ngi bizagufasha umuhereza ibintu bimwubaka ibimusenya ntubimuhereze ariyo mpamvu nkunda kubabwira mujye musenga kugira Imana ijye ibayobora ntuzabeho wica amaranga mutima y'umwana wawe ahubwo uzabeho wubaka amaranga mutima y'umwana wawe umwana wa mugihe agukeneye mu gihe avuga ati papa igihe cyageze cyuko ngomba gushaka akaza kukuganiriza umwana wawe natangira kubikuganirizaho nawe utangiye ugikora amasengesho kugira ngo Imana izagushoboze kugira ngo uzagaridinge uwo mwana neza kugira ngo uzashobore kugira gute gufasha umwana wawe azashake umugore uvuye ku Mana azashake umugabo uvuye ku Mana ibyo byose nubikora ariko harimo Imana wanasenze byose bizagenda neza hari ababyeyi bari kwanga aba antuze aba abana abakobwa babazaniye hari ababyeyi bari kwanga abahungu babo abakobwa babazaniye pardon yego hariho ababyeyi bari kwanga abakobwa babo abasore babazaniye ngo ntago ari wo musore bashaka barashaka umusore ufite amafaranga barashaka umusore umeze gutya barashaka umusore umeze gutya cyangwa barashaka umukobwa umeze gutya oya hereza umwanya Imana muri wowe kugira ngo Imana ikwereke yuko umuhungu wawe umukobwa agomba guhitamo umukobwa wawe iwagomba guhitamo hagati aho ngaho bizagufasha ubwo rero Imana ikomeze kubana umugisha kubahereza umugisha ngiye mu kazi ariko ndahari turagiye tuguma tuganire uyu munsi ni umunsi wo gusengera abana bacu nizere ko amasengesho mwayatangiye ngiye nayatangiye kuva mu gitondo ngiye n'umutware wanjye turiyiriza twirigo tutariye turasenga mu gitondo tubyutse tugasenga saa sita tugasenga ku mugoroba turangije amasengesho n'abana bacu ubwo rero Imana ikomeze kuba umugisha ndabakunda cyane yari Chantal Hakiza bye bye.